Turabasoje mu izina rya Yesu, mwebwe abakunzi ba urukundo rwa Kristo TV. Twongeye kugaruka kuri izi channel tubagezaho ijambo ry'Imana. Turi kumwe n'umukozi w'Imana ahangaha, umurariko wacu twatumiye. Reka tumuhe ijambo atugezeho buhamya. Yesu ashimwe cyane nshuti, ndabakunda cyane. Nitwa Bizimana Damiane, nkaba ndi umugabo, ndubatse, mfite abana batatu. Nkaba nanagira ubuntu nkamenya Yesu, bitewe naho twahuriye. Hari ijambo cyane nkunda riri muri Mariko igice cya 10 umurongo wa 27 rivuga ngo Yesu arabitegereza arangije arabwira ngo ibyo ntibishobokera abantu ariko ku Mana birashoboka. Nanjye nje hano ngira ngo nkubwire ngo nyuma ya ntibishoboka wabwiwe n'abantu haza birashoboka y'Imana. Naguciye mu ijambo Damiani, uravuze ngo ibidashobokera abana babona ku Mana birashoboka. Ese mu buhe buryo ushaka kubibwira? Se hari kitagushobokeye kiza gushobokera abana b'abantu? Ku Mana wowe cyari kikunaniye kugishobora, none Imana iza kukigushoboza cyane rwose. Namaze igihe kirekire ntazi ko Imana inkunda. Bibwirwa n'abantu, abantu bakabimbwira nkabyumva ariko simbyiteho, nkumva nta simbiha agaciro. Kuko nahoraga nshaka ibimenyetso by'uko inkunda, nshaka ibifatika. Mu gihe Imana y'uburiya itaye bifatika ahubwo reba ibidafatika, ngiye nkashaka imbusane yabyo. Rimwe ngasanga ndimo ndatekereza ko mu gihe mfite amafaranga menshi, ariko nambona ko Imana iri kunkunda, cyangwa se ariko nambona ko Imana iri ku rukundo rwayo. Ariko nirengagizaga ikintu kimwe, nirengagiza ko nyuma y'ubu buzima, nyuma y'ibyo umubiri ushaka cyangwa se ibyo amaso areba, hari ibindi bihishwe ari by'Imana yitaho cyane. Abakunzi bacu badukurikira ashobora kugira amatsiko bakavuga se barimo barakubona ubana n'ubumuga, bashobora kwibaza se niko Damien yavutse, ese yavutse ari muzima nk'abandi biza kubaho? Twicisha amatsiko, bwira abadukurikiye ese byakugendekeye gute? Urakoze cyane, Imana igumugishe cyane. Nkunda ko kantu yageze aho ngaho, mbashaka ko noneho numva aho numva nshaka guhagarara ko kugira ngo mpamye neza imbaraga z'Imana nabonye nazo. Kuko rimwe na rimwe nkunda kubwira abantu nti giye n'urupfu nararungurutse ndarwitegereza, turebana amaso ku maso, rurandira nanjye ndarureba, ariko kuko Imana yari yavuze ngo ndabaho, mbona ndarwambutse, mbona nduvuyemo. Ibyo rero nibyo dushaka kugira ngo usobanurire abakunzi bacu, tubwire ukuntu muri mu ncamake mu buhamya bwawe, tubwire se byatangiye gute, kugira ngo urwo rupfu rusimbuke. None watunyuriramo ukatubwira ngewe Damien byagenze gutya na gutya mu ncamake abakunzi bacu. Imana igumugisha cyane. Umunsi umwe nari umusore, nkuko natangiye mabwiye Imana ntago nayinyizi, numvaga bayimbwira, abandi bakankumva barivuga, nkagira amatsiko rimwe na rimwe, ariko nashaka ibihamya simbibone, bigatuma ntagira icyo cyaka cyangwa se ntagira iyo nyota yo kuyishaka n'umwe cyangwa se kuyishakisha. Rero nakoreraga ahantu mu ruganda, umunsi umwe njya ku kazi nk'uko bisanzwe. Ngezeyo twakoreshaga imashini zitunganya amaproduit atandukanye bitewe n'ubwoko bw'ibyo twakoraga amabiswi. Abakozi twakoraga muri shift y'ijoro cyangwa se mu gice cy'ijoro, ndabyibuka hari saa 8 z'ijoro. Noneho bitewe na produit twavanze kugira ngo haze gusohokamo izikenewe cyangwa se izo biswi nziza, abakozi baza kwibeshya bashyiramo produit zitajyanye n'ibyo twari dushaka n'ibyo twari twateguye gukora uwo munsi. None ngiye nk'umuntu wari supervisor cyangwa se nk'umuntu wagenzuraga ko ibi produit ziri gusohoka mu mashini zimeze, ndamanuka njya kureba ko ziri kumanuka mu mashini zimeze. Ngezo nsanga ntabwo ari izo twashaka, ntabwo ari zo ziri kumanuka. Naragarutse
nga ku mashini yavangaga mpageze mbwira abakozi ntago ahanga ibyo tumwe gushyamo hano ntago ari byo twibeshye ahubwo tugomba kubihindura tugashyiramo ibikenewe. Umukozi mugenzi wanjye icyo yakoze mashini yari ifite buto nyinshi yarakomandinze cyangwa se yakanze buto ituma imashini yinjiza ibyo tuyishyizemo ahubwo kandi ituma ahubwo imashini yakira ibyo tuyihaye we akandi ituma isora ibyo tuyihaye we akandi ituma yinjiza ibyo tuyihaye. Njye rero kuko rero natwaye amaboko ngiye kwakira produits ziri muri mashini imashini biranyakira kunyakira irahekenye ihekenye inazamura mu kuvuza cyane narabaye cyane pe mu kuvuza induru cyangwa se mu gutabaza ntazi n'ibyo ntabazi ibyo ari byo ntazi n'uri buze kundengera aho ngaho niho nahuriye na Yesu aho niho numvishije uburibwe bw'umubiri aho niho numvishije uburibwe bw'imashini kuntu aho niho numvishije uburibwe bw'umubiri wanjye numva n'ihumure rituruka ku mutima w'Imana ku muntu yitabaje by'ukuri amaramaje. Urumva bakunzi badukurikiye dusobanukirwe neza urumva ko Dami uyu munsi umwe yabyutse ari muzima ari umusore ukakaye ari umusore wijeya abyuka nkuko bisanzwe ajya mu kazi muri icyo gihe ariko nyuma yaho aratubwiye ngo bajyaga bamubwira Yesu nabyumve bakamubwira Imana nabyumve ariko umunsi umwe nkuko atubwiye ngo yaje guhura n'Imana mu buhamya bwe urumva ko yabyutse mu gitondo agiye mu kazi ari muzima afite amaboko aragenda ageze mu kazi ntago yarazi kiraza guhinduka ku buzima bwe nyamara bushobora gucya ufite amaboko ariko bukira atayafite nkuko arimo nadusangiza ubuhamya urumva nyine yaje guhura n'uburibwe nkuko bitubwiye mbamiye none dukomereze Imana igumushye cyane. Nyuma yuko imashini bayihagaritse baramfashe mu by'ukuri nari napfuye mvugisha ukuri nk'umuntu kuko amaboko ye imashini yahise yakata irankomeretsa haba ari mu ijosi mu mutwe irankomeretsa iranyangiza cyane bahise bashyira mu modoka n'abashaka kumva ibintu biri kuvugirwa hanze ariko ntakibasha kuvuga aho mboneyeho no kuvuga ko umuntu yari gupfa arabimenya bari umuntu yari gupfa arabimenya baraterura bashyira mu modoka bajyana shehashika tugeze shehashika ibyo bintu nabyumvaga ko bati tugiye shehashika tugeze shehashika abaganga barandeba abakurura uruhu rw'inda abakurura ibirenge baranze kukavuga ati ntabwo uyu muntu uko turi kumubona hano arimo araviramo imbere arimo araviramo hanze uyu nguyu ntabwo hano nta kintu ushobora kumumarira uyu ni uwo gupfa ntari bubeho uyu nguyu ubuzima bwe nta sibye Imana yonyine niyo ishobora kugira ikintu ikora. Siyashika banze kunyakira barambwira ati ahubwo ikintu tubona gishoboka niba kukomezanya Faisal kuko Faisal birashoboka cyane ko ari cyo wenda bashaka kukumarira bitewe n'ubushobozi tubaziho. Naragiye barankomezanyije bakase imodoka barankomezanya tugeze Faisal abagana ba Faisal barandeba baravuga ati uyu nguyu rwose sinzi ko ari cyo turi bumarire ariko reka tupfe kugerageza turebe ko ari cyo wenda twakora nk'abaganga twereka umuvuga ngo nta tumariye tumusubize mu rugo. Barangije icyo bakoze ni iki bakoze nyine nk'abaganga bantera ibinya umubiri wose aho ngaho niho numviye ko niho ninjiriye mu rupfu neza mbyumva. Ngeze Faisal yamaze kuntera ibinya ntago nongeye kumva nyuma y'iminsi 3 ko ndi kwa muganga. Uri muri Faisal nkuko tubwiye utongeye kumva ese wumva guri he wabona guri he ese wigeze kutubwira ngo waje guhura na Yesu noneho aho ngaho tubwira ahantu waje guhurira na Yesu none. Ngeze Faisal abaganga bamaze kunyakira bamaze kuntera ibinya nagiye ahandi hantu hahandi naganirizwaga neza nabonaga ubuzima bwiza cyane nabonaga ibitandukanye n'iby'isi ifite nabonaga nifuzaga nabonaga ibitandukanye n'iby'isi ifite kandi nifuza ko kuba naguma aho hantu kuko aho ngaho nta nubwo nari nyumva kwanza ububabare ntabwo nari nyumva ububabare bw'umubiri ububabare nabwumvishe
nyiri gukatakata mu iyo mihanda ya CHK ya Faisal bankatakana ariko umaze kujya muri koma ntabwo nongeye kumva ububabare bw'umubiri. Aha, nyuma yaho ngaho uza kumara igihe kingana iki muri Faisal? Umwaka se, amezi, ni igihe kingana iki? Namaze iminsi myinshi mu by'ukuri kuko narababaye. Namaze amezi iminsi ngera ni 21 ariko nkagaruka kwipfukisha kuko namaze iminsi 3 muri koma. Nyuma y'iminsi 3 muri koma ngarutse nyiri aho ngaho kugira ngo ngaruke mbe muri koma hari akantu nasimbutse. Nagiye kumva umuntu arambwiye ngo kuri hano, ndambwira nti se ntari cyo se nabaye ndi hano nyine. Arambwira ati none waje gukora iki? Mu by'ukuri nta nubwo nari mfite icyo kumbwira kuko nabonaga ndi ahantu hatandukanye naho nzi. Ndaceceka, ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo oya baho ngaho ugenda. Muri nge numva ngize icyaka ariko mbura icyo musubiza. Ariko icyaka nagize numvishe nshaka cyanyimera ikintu cyo kunywa. Mu gushaka kumenya guhabwa ikintu cyo kunywa nibwo navuze ntabwo ngenda shaka amazi. Uwo muntu arambwira ngo nibayaguhe. Ngiye kumva numva mu kubivuga ngiye kumva numva wa mutima cyaka nari mfite numva sinzi ahantu kigiye pe. Ni mu mutima wanjye usangamo nkujemo amahoro n'urukundo n'uburyohe no kumva ndyohewe no kuba ndaho ahantu. Ngiye kumva numva nicuye nkireba hejuru nakangutse ndeba byuma. Aho niho natangiye kugira impungenge z'ikintu nabaye kuko ntabwo mu by'ukuri impanuka accident nagize ntabwo nari nkiyibuka. Sinari nkibuka uko byagenze, ntabwo nari nkizi ko nari nzi ko amaboko yagiye, sinari nzi uko ibintu bimeze, situation imeze. Nari nzi ko nkiri wese. Ndebye imbere mbona hari ibyuma, ndebye mbona banjumitsemo amaraso, ndebye mbona za serum, ndebye mbona abantu banzengurutse. Aho niho nahagaze shaka kumenya byagenze bite. Aho rero niho Yesu yaje arambwira ati uhumura mwana wanjye uzabaho. Ngerageje gushaka kumenya icyo nabaye mbajije abaganga bankurikiranaga bandi imbere. Barambwira ati reka da ati humura nta kintu wabaye. Nonese ko mbona ndi hano he. Ariko ndebye ibyuma, ndebye ibyo narebaga nkabona ko ndi kwa muganga ariko ntazi ikintu nabaye. Aho no Yesu yansanze, aho ni Imana yamfatiye ukoko irambwira ngo humura uruko kubona ntabwo urogupfa nakongera igihe cyo kuba umwana wanjye. None ni iki cyatumye umenya Yesu kuko utubwira mu busore bwawe ntabwo wari umuzi? Ntabwo nari muzi rwose. None icyakumenyesheje ngo ni Yesu yarakwibwiye waramubonye utumenya ngo ni Yesu, ese ni iki cyatumye uvuga ati none Yesu ndagukurikira kuko muri ubwo bubabare ni iki yakubwiye kituma kigukonvenka kumumenya no kwita umwemera? Buriya abantu benshi cyane bazi ko guhura na Yesu rimwe na rimwe bazahura nawe mbona nkubone. Harabagirwa ubuntu guhura nawe mbona nkubone. Hari n'abandi batabigira guhura nawe mbona nkubone. Ariko mu myemerere yanjye cyangwa se mu myizerere yanjye nari mfite mbere yuko mpura nawe ngewe ntabwo nemera ko umuntu ashobora gukizwa ngo amenye Imana adafite ubushobozi, ari umukene. Mu yandi magambo numvaga umuntu ukennye kubifatika adashobora gukizwa ngo amaramaze. Numvaga umuntu ukennye kubifatika adashobora kwizera, adashobora kuba umwizera ngo akiranuke abe umugabo cyangwa se umugore ushimwa n'Imana. Mugura kwanjye na Yesu rero amaze kumbwira ngo uhumura mwana wanjye ngufashe ukuboko, narabyumvishe mbyumva n'ijwi ndetse mbyumva no mu mutima. Kandi maze kuva aho ngaho urugendo rw'ubuzima nari ninjiyemo nyuma yo gucika amaboko cyangwa se yo gutakaza ingingo, narabihabirijwe neza ari mu bifatika no mu bidafatika. Noneho ubwo se ukimara kuva, reka mbivuge gutyo, ukimara kuva mu kinya, ukimara kubona abantu bakuzengurutse, rero byose wisanze kuko
waheruka gufite amaboko wabuza kwisanga n'amaboko ufite wabimenye byari ari umuntu wabikubwiye se warirebye usanga nayo ufite ese niye action wahise ukora ako kanya ugisanga nayo ugifite mu by'ukuri igihe nkikanguka icyo nabonye imbere yanjye ni ibyuma byari binkikije amaraso yari andi mu macupa yari andi mu ancometsemo za serumu abanzengurutse bamwe bari barira ariko ntabwo nari nzi icyewe ko umukino wagenze ntabwo nari nzi icyabaye ni igiki kuko nari nkihambiriye ahantu ntabasha kwinyeganyeza nkumva muri ngiye harimo ihumure nkumva muri ngiye harimo ishuba ngo humura mwana wanjye uzabaho humura mwana wanjye ngufashe kuboko ariko ntari namenye se byagenze bite nyuma yo kubibwirwa n'abantu bambwiye ati buriya niba utabizi niba utarubizi tuje kugupfuka baraje abaganga baraza ngiye kubona mbona baraje banzengurutse n'udusorori barabatanye kuvanamo amapamba batanye kuvanamo amakasi umwe aramfungura aho nari mfungiye hejuru ku gituza azamuye ukuboko mbona ntakuriho arahoza neza arangije kuhoza arapfuka afashe no kwa kabiri arahoza neza arangije arapfuka si ukukubeshya ngewe ninjye muntu wa mbere wari utangiye kubona umuntu udafite amaboko kuko ntabwo ni ubwa mbere nari mbonye umuntu udafite amaboko kubyakira rero aho niho mvuga ngo nahuriye na Yesu kwakira ko ngomba kubaho kongera gutangira ubuzima budafite amaboko nari nariringiye amaboko imyaka yari ishize nkora nari nariringiye ubuzima nzabyazwamo umusaruro nkoresheje amaboko yanjye aho ngaho niho kugira ngo mbyakire umutima wanjye ubyakire aho niho Yesu twahuriye arabinyemeza kandi abimfashamo ndabyakira ubwo ubuzima bw'ibitaro wabaye mu bitaro nk'igihe kingana iki ntabwo kigera ku kwezi ariko nyuma nagomba kuza buri cyumweru nagomba kuzamo iminsi 2 nje kwipfukisha no gukurikiranwa n'abadogiteri kuko icyo gihe cyo kuza kwipfukisha no gukurikiranwa n'abadogiteri cyangwa byasabye igihe kirekire ntabwo nibuka neza amezi ariko yabaye amezi menshi cyane kuko byansabye ko bankurikirana mu gihe cy'amezi 6 kugira ngo ubone gufata ikizamini cya nyuma amezi 6 uratashye ugeze mu rugo nta pfunwe ese wageze mu rugo ushaka urusengero wese ukizwa noneho gute Imana igumushye cyane maze kugera mu rugo cyangwa se bambwiye ko tugomba gutaha badusezereye mu by'ukuri nkimara kurenga amarembo y'ibitaro nisanze meze nk'umuntu wambaye ubusa ku musozi donc ni nkuko wafata umuntu w'umusore cyangwa se umuntu w'umukobwa cyangwa se umuntu w'umudamu ukamubwira ngo ambara ubusa nurangiza uje mu nzu rugende hahandi bari bakuzi uhagenda wambaye kandi utari umusazi nanjye nkimara kurenga amarembo y'ibitaro natangiye kwikiramo ese abantu bagiye kumbona gute ahantu nacaga nambaye nikwije nigaburira nijyana ku bwiherero ninywesha icyayi bagiye kumbona gute abantu bagiye kubibona gute ese ubuzima ngiye kukomeza gute nkigera mu rugo abantu nasanze banyakirije amarira ariko ngiye muri nge nabwiye ko muri nge ahubwo numvaga ahubwo harimo hadudubiza mu isoko y'umunezero n'isoko y'ibyiringiro bimbwira ngo humura ugiye kubaho humura ubutangiye urugendo rushya Imana igumushye cyane wita ugano ninde wakubwirije ubutumwa bwiza ni wowe wahise ukizwa gute wahise ujya mu ruhe no kuvuga ngo turashaka kumenya urugendo rw'ibitaro wabitubwiye ariko dusigaje kumenya ukimara kuva ku bitaro mu buzima none bwo mu rugo wahise ujya gukizwa twebwe reka kuko twebwe abadukurikiye mu byumve neza dushaka kumenya ese akimara kuva mu bitaro yahuye na Yesu ari mu bitaro ariko nyuma yo kuva mu bitaro gukizwa kwe noneho hari uwakubwirije wahise ugenda mu rusengero tubwire neza nkiri kwa muganga hari abantu basengera abarwayi barazaga bakangisha ijambo ry'Imana bakansengera ariko nari ntamenye se gukizwa n'iki se ubwo ndakijijwe umuntu wamenye inkuru yanjye y'ukuntu nahuye n'ibyago nahuye nakoze accident uwo muntu niwe wabimenye araza nsanga mu rugo arambwira ati nawe ufite ikibazo cy'ubumuga arambwira ati rero hari ahantu usengera kandi
Imana igibasha gukora ibitangaza. Imana igibasha gufasha abadafite shinge na rugero. Imana igibasha gutanga ibyiringiro. Waje tukajyana rimwe ukadusura. Mpageze mu by'ukuri nahageze nsanga abantu amakorasi bari gutera cyangwa se indirimbo bari bafite uburyo bacurangaga numva bihuye n'icyifuzo nari mfite cyangwa se numva bihuye n'icyifuzo Yesu yarentetsemo cyo kuvuga ngo nyuma y'ubuzima, nyuma yo kumuye na Yesu ngomba gushaka ahantu nkomereza ubuzima. Mpageze numva muri ngewe ijwi rimbwira ngo aha ngaha niho ugomba kuguma nk'umukizwa cyangwa se nk'ukijijwe. Noneho ngira umugisha nyuma y'amateraniro umushumba mukuru waza kunshaka arambwira ati ndagushaka. Ngeze mu biro arambwira ati nyamaze wowe ndabona ugiye kubaho, ndabona ubuzima imbere yawe. Arambwira ati ahubwo reka nkwatuze, ndatura ndakizwa, natura Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, mvuga ko ibya kera bishize ubu ninjiye mu bishya. Ama Bibiliya ndataha, agomeza kunkurikirana muri iyo nzira y'agakiza, anyigisha ijambo ry'Imana. Imana igumugisha mwebwe abadukurikiye murumva n'ubuhamya burebure kandi urumva mwene data iki Imana yamukoreye. Noneho urumva arakijijwe, ariko mu byari byo byose reka ngira icyo nkubaza mukozi w'Imana. Uyu munsi uri umukozi w'Imana. Yego. Umukozi w'Imana n'umuvuga butumwa, tutibagiye ko ari umuvuga butumwa. Uyu nguyu n'umuvuga butumwa kandi unakomeye uvuga ubutumwa bwiza ku isi yose. Niki wabwira abantu nuno bafite amaboko n'amaguru ariko badashaka gukorera Imana? Bababwira iki? Imana igumumisha cyane. Abantu bafite amaguru cyangwa se bafite amaboko badashaka gukorera Imana cyangwa se badashaka kumva gukora ubushake bw'Imana, ibyo baribeshye cyane. Aya maboko cyangwa se ayo maguru cyangwa se ayo maso cyangwa se ayo matwi ufite uyu munsi wa none, wibuke neza yuko adafite pièce de rechange yayo. Ariko hari undi muntu ubifite, ibi byose mvuga ubifite. Rero wibyiringira aho kugira ngo ubyiringire, aho ubyiringire wundi uzi ko ubifite. Kuko iyi si yo nta ushobora kubyiringiye ariko ejo ukabitakaza. So nubitakaje ejo utari wamwiringira bishobora kugusaba ikiguzi udashobora kubona. Ariko iyo wamwiringiye ukaba wabitakaza ufite ibyiringiro muri byo, ndakubwiza ukuri ntago uhungabana cyangwa se ntago ujya mu ihungabana ry'ubuzima. Wikiringira umubiri wawe, wikiringira ibitekerezo byawe, wikiringira amaboko yawe, wikiringira umutima wawe, igakwiringira Imana yigufiteho umugambi cyangwa se yigufiteho intego, kuko ntago uri hano ku isi nk'impanuka. Genda narabibonye. Nkundi ijambo riri muri mu Migani ibice byaho 3 umurongo wa 5 rivuga ngo ntishirikirije ku buhanga bwawe cyangwa se ubwenge bwawe, ahubwo wishindikiriza ku Uwiteka. Hakunda irindi jambo riri muri Mariko ibice byaho 10 umurongo waho wa 27 rivuga ngo Yesu arabitegereza agira ati oya, ibyo ntibishobokera abantu ariko ku Mana birashoboka. Rero birashoboka cyane ko ushobora kubikunda uri umudamu cyangwa se uri umugabo, warabwiye neza ko hari ibintu bidashoboka mu buzima bwawe. Warabwiye neza ko rwose ubwo burwayi bwo kukwica cyangwa se kwikibazo ari cyo kukwica, kwikibazo ari cyo kugutesha agaciro, kwikibazo ari cyo gutuma utazongera kumva uryohewe n'ubuzima. Ntabwo ari byo. Ibyo nizi by'isi yakubwiye. Hari iby'ijuru rivuga. Iby'ijuru rivuga nibi: nyuma y'ibyo abantu bakubwiye ko bidashoboka, haza birashoboka ituruka ku Mana. Imana igumumisha cyane. Ubu ngubu ukora umurimo w'Imana, ari ikintu cy'amatsiko abantu bashaka kumenya. Washatse umugore umeze utya nangwa washatse uri muzima? Ngewe nashatse umugore umeze gutya. Umeze gutyo nta maboko ufite? Umeze gutya nta maboko mfite. Umugore arakwemera? Umugore aranyemera kubera Yesu, kubera Imana. Aha, ibyo ngibyo niturabijyamo tuzabigishira mu gice cya kabiri cy'ubuhamya bwawe. Utubwire none ukuntu waje gutereta umugore akwemera umeze gutya ariko kubera Imana. Bene datereka nkubwire ntukisuzugure. Urumva we yaterese adafite amaboko kandi yaremewe.
kuki se wowe wihebye, kuki wowe wumva ko udashobora kubona urugo, udashobora kubona umugore, udashobora kubona wenda umugabo bitewe n'uko umeze. Ariko urabona ko Damiye we yaterese akaba abyaye gatatu kandi ameze atya nakuremamo ibyiringiro yuko nawe birashoboka kubera Yesu. Muri Yesu nta kidashoboka, birashoboka kabisa. Ushobora kujya muri Yesu nahareba uko umeze, yashaka kukugirira neza. Niyita ngo urinde, niyita ngo wowe ngo ukomoka he, niyita ngo uko uteye, niyita ngo ufite ingingo nangwa nazo ufite. Yesu yashatse kukugirira neza, nahata kugirira neza mwene data. Urumva nyine yuko umuvandimwe wacu Imana yagiye imukorera ibitangaza. Ariko hari igice cya kabiri nacyo tuzongera kubageza none atubwira ukuntu yaje agura n'umugore, atubwira ubuzima bw'ubuzima mu rugo, atubwire. Ariko ubu ngubu turi ku buzima bwe bwite. Damiye nikubaza niki numva dushaka kusoreza ahangaha igice cya mbere. Ariko ndashaka kugira ngo mubaze ikintu kimwe. Niki ubutumwa wabwira abadukurikiye nonaha, noneho nurangiza kubabwira ubutumwa ari n'abashobora kwifuza gufata nanjye Damiye nkuko Imana mugirire neza nshaka kuvugana nawe, uratubwira nimero zawe za telefone ko umuntu ushobora kuvuga ati nshaka kukuvugisha, nshaka kuvugana nawe, uravuga nimero zawe za telefone. Nurangiza kuvuga nimero zawe za telefone, wenda arabashobora kwita baguhamagara, arabashobora ukabarema agatima ukabasengera se, noneho nurangiza urasoza dusenga. Imana igumuje cyane. Ikintu nabwo umuntu nkurikira akakanya, umugore unkurikiye, umugabo unkurikiye, umwana unkurikiye, umusore unkurikiye, umukobwa unkurikiye, nibareke kwishingikiriza ku bintu bifatika, nibishingikirije ku Mana. Ibintu by'Imana bari kubishyira muri logique. Emera ko Imana ihari, emera ko igukunda, emera ko igufite ukuboko, kandi shaka uko wamenya iby'Imana ikunda. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ibishimwa ni mubibana mu bigabo muzaba nk'akanwa kanjye. Imana irakuzi, izi itangiriro ryawe, izi ni iherezo ryawe. Icyo wiyegamijeho cyangwa se icyo wishingikirijeho gishobora kuba atari kizagukiza, ukaba uzakizwa n'ibyiringiro ufite mu Mana. Ushaka kuba ushaka kuvugana nanjye, reka nguhe nimero yanjye ya telefone 078 91 97 27 6 cyangwa se 078 14 52 900. Aho umpamagaye cyangwa se uyifuze ko nagusengera, aho nimero yanjye wayibona, cyangwa se wabumvugi twavugana nta kibazo. Izo ni contact za Damiye umukeneye ushaka kuvugana nawe kugira ngo agusengere Imana. Izo nizo nimero, akugira inama se counseling, yayikugira inama. Ariko mfite akantu k'amatsiko kugira ngo dusoze. Ndagira ngo mu by'ukuri abantu barebe koko nta maboko, abantu kureba nta maboko, ariko se akantu k'amatsiko dusoza, unadusengera Imana, ubibasha kwandika cyane rwose. Ako kantu nari nibagiye kuvuga, nyuma yuko nkoze agisida, Imana iforomase ibitekerezo yanjye n'imirebere yanjye, ishyiramo indi myumvire mishya, cyangwa se ishyiramo indi mitekerereze mishya n'indi mihangire mishya. Imana inyigisha noneho nisanze nabaye nk'umwana w'uruhinja ugomba gutangira ubuzima bushya cyangwa se urugendo rushya mu isi. Igitondo kimwe Imana yarambyukije irambwira ati ugomba kwiga, ugomba kwandika, kuko uzakora ibintu byinshi cyane. Narabyumvise ariko sinabitinda kuko numvaga ntazi icyo Imana iri kumbwira, ko nibaga se nzandika, ariko nkumva ntabwo mbyumva. Naguciye mu ijambo, reka twicisha abantu amatsiko igice cya kabiri. None nubwo uzatubwira ukuntu Imana yaguforomase, Imana ikaza kuguha ubwenge ugatangira kwandika, uzana tugereka n'uburyo wandika. Icyo gihe tuzazana n'urupapuro wereka abantu ukuntu wandika, kandi mu by'ukuri numva twasoreza ahangaha, ariko ugasengera abantu. Imana igumushije. None ikindi ibindi ukazatubwira mu gice cya kabiri.
uratubwira n'ukuntu waterese, n'ukuntu waje gushaka umugore, n'ukuntu wabyaye, n'ukuntu n'ubu ngubu wandika, n'ukuntu ukora ibintu bikomeye ubu ngubu. Imana igumugisha cyane. Reka dusenge Imana. Data mu izina rya Yesu ndagushimye ndaguhimbaje, mushimiye urukundo rwawe ndetse n'imbabazi zawe, mushimiye ko wangiriye neza ukama kukumenya ndetse no kukumenyekanisha kugira ngo abatakuzi umwami bakumenye. Nyuma rero kubw'aka kanya kubw'umugore uri kundeba, kubw'umugabo uri kundeba, mbasabire kumenya inzira zawe. Gendera uriya mu papa mwana, gendera uriya mu mama, gendera uriya rubyiruko, bariye bose mbazanye imbere yawe kugira ngo ijambo ryawe isangane imitima yawe bamurikire, bavane mu mwijima bicayemo, bavane mu mwijima bari gutekererezamo, bavane mu rugendo bagendagamo, ribazane mu nzira zawe. Mu izina rya Yesu negejeyo imigozi yose izengurutse ibitekerezo byabo ituma binangira mu ijambo ryawe. Negejeyo ibyahagurukira kubananiza, gutuma banamuka mu gihe nk'iki ngiki. Ndasenze kugira ngo umucyo uturuka aho uri, ndasenze kugira ngo ubufasha buturuka aho uri, ndasenze kugira ngo umwuka wawe wera watanze nk'umufasha ndetse n'umuyobozi kuri twe, watanze nk'umufasha ndetse n'umujyanama kuri twe, asanganira imitima yabo mwana. Mu izina rya Yesu mpagaritse uburwayi bwose buri kuri uriya mudamu, mpagaritse uburwayi bwose buri kuri uriya mupapa, mpagaritse uburwayi bwose buri kuri uriya mwana, uburibwe bwose nk'uko ijambo ryawe mwami ritubwira ngo kubw'imibyimba y'umwana wa Yesu Kristo twakize indwara. Reka indwara zikire mu izina rya Yesu. Reka baribwa ibifu bakire mu izina rya Yesu. Reka baribwa imitwe bakire mu izina rya Yesu. Reka abaribwa amaguru bakire mu izina rya Yesu. Reka bose bakire kubaho mu izina rya Yesu. Waraje kugira ngo tugire ubuzima ndetse bwinshi. Reka babaho mu izina rya Yesu. Reka imirimo y'abazimu n'abadayimoni ihagarare, ahubwo imirimo yawe itera imbere muri twe ndetse no mu bana bawe. Mu izina rya Yesu senze neza kubyumva kandi bikoze. Amen. Amina. Witeka guumugisha Damien. Nakoze cyane. Kubw'ikiganiro cyiza tugize. Nawe udukurikiye niba ufashijwe ukaba wumva watanga ibitekerezo byawe hari hasi, ndagusaba kuri channel yacu y'urukundo rwa Kristo TV wakora subscribe kugira ngo ujye ukurikira ibiganiro byacu bindi bizaza, ndetse udufashije ugakora subscribe byazagufasha kubona igice cya kabiri tukwicishije amatsiko kigiye kuza vuba. Kandi nukuri uri umukozi w'Imana, kandi nawe ukeneye kumuhamagara wamuvugisha, mwebwe aba diaspora bari Burayi bari hirya no hino, nukuri mwamuvugisha kugira ngo abasangize ku by'Imana yagiye mukorera. Murakoze, Imana ibaho umugisha. Ciao ciao, Imana ibagirire neza.